oya bigomba guhinduka. Ni gute none sigankiraho zitatu ikamara amasaha atandatu n'abantu bangahe barayireba? Ariko banza nabo basigaye bakubitwa. Aha, nawe ndebe bitu. Nibyoroshye. Ubuse nicare mvuge ko abantu bazaga kureba sitati ndiri nkingi imaze amasaha atandatu. Ayayayayaya. Bigomba guhinduka. Déjà, c'est un signe. Bigomba guhinduka. Ntabwo byumvikana. Ntabwo byumvikana. Abantu batandatu amasaha atandatu yose arangiye nta muntu uza kureba sitati yanjye. Naye sorwa Tom. Mbe mukamo Pereza, fata ayo mafaranga ugende uyishyure kuri sorwa Tom. Wishyure amakarita 200 ka. Yishyure 200 rwose. Sauce fresh. Abigisenyi muraho. Yego. Ariko rero c'est tomate ni mucunguzi. Nako ni sorwa Tom. Déjà, c'est signe. Ugasanga umuntu ari kuza ashaka isoko mu izina ryanjye. Ibintu by'indahisimiye. Bigomba guhinduka. C'est tout. Ugasanga umunsi ugiye kurangira amaze gukubita ibirenge, byibuze ngiye nk'ibirometero nka 200 ku munsi. Abantu bakuru, mwebwe mu ndusha imibare rwose, muzamfashe mumbarire amafaranga mfite mu mutwe ndebe ko nabona banke. Hanyuma twigarukire rero. Ugasanga ku munsi nkoze ibirometero 200, ufate ibirometero 200 ukubishe n'iminsi 7 igize icyumweru. Wenda ku cyumweru wo yo uriya munsi ugeze nsengera mu muhanda. Setu corona nyine bamfata agapfukamunwa nakambaye nabi, birumvikana mpita njyanwa muri stade, nagirayo nyine ngahita nibuka Yesu ari mu butayu twagiye. Fata ibirometero 200, wowe wize imibare sibyo? Fata ibirometero 200 nkora par jour ukubishe n'iminsi 7. Muri make mba nkoze urugendo ruva aho ndi rukagera i Kigali, rukongera rukava i Kigali rukagaruka hoti. Gomba guhinduka. Deja tugahita twimanukira hamwe na sesitomati ya sorwa Tom, umwimerere w'amasesitomati setu. Ubyumve neza rwose. Imodoka yagira amakuru sibyo? Ugashyika ku munsi atishyura. Oya, atitanga ku mpande. Parado. Atitanga ku mpande. Ati ndacyazi fitemo. Yakumva mugena ashyitse ku marembo ataro. Nanjye ureba wongera kiraho mu dukarita 100. Ibi nabyo bigomba guhinduka. Deja, c'est tout. Bigomba guhinduka. Isaha nimba yatanzwe ni isaha. That is true. Ni isaha. Twubahiriza isaha. Habaye mute. Mbese nsinya deja mucunguzi sesitomati rwose. Ni sorwa Tom. Va mwana, cyo cyenda cyo ku meza. Unzane ibiceri 150. Papa, reka simbuka. Ariko. Sesitomati ni sorwa Tom, by the way. Uzi ko hari igihe njya nicara ngatekereza amafaranga afite mu mutwe, ngashaka banki najya kuyaverisamo nkayibura. Ndeba amafaranga mfite mu mika, ndeba arangahe. Deja mbese nsinye, nsanze nta banki rwose nayaverisamo ngo akwirwemo, kuko amafaranga mfite mu mutwe yonyine. Ikoresheje sesitomati ya Tom deja. C'est tout, comme je le dis. Kuko abantu benshi mwicara mushaka amafaranga, wabanje ukabari ufite mu mutwe. Nyuma yo kwirirwa ujya kwicwa neza bangorego shaka amafaranga, wanduranya n'ayo ubonye, ntube wanafashamo n'umuntu ngo mukubitemo
jebuze n'amafaranga ijana rimwe rirahagije kuba ryafashe umugejo. Reka nkwereke. Yaba banyumva mwese, iyi ntabwo ari ya mvugo kwamamaza cyangwa ngo yo kugira gute. Oya, nubwo se zituma atarisurwa Tom rwose, amafaranga afite yose mu mutwe ngenda yabahesha nsinya sekuru. Oya, mbisubiremo kugira ngo mubyumve neza, amafaranga nge mfite mu mutwe njyewe surwa Tom mu magarama 50, surwa Tom magarama 100 ndetse na surwa Tom mu magarama 800. Igisubizo kuri ufite iryo duka hoteli na alimentation, amafaranga mfite yose mu mutwe isensinya deja ndaguhaye mwenye mari. Nyuma y'iminota mike gusa, iminota 35, mvugira ngo hashize iminota 35. Tazavuga ngo ngiye surwa Tom ngende umwana mubi. Jyewe amafaranga mfite mu mutwe, buri wese afata icyo ashaka. Shere, uyu munsi ndarya inkoko. Bo nkubwiye ko ari amafaranga afite mu mutwe w'inkoko. Deja, undi dusinye twimanukire rwose. Gusa seto ese sinya deja. Ugasanga rero winyuriye nk'ahantu uri kwigendera ngo musozi baragafashe ngo nuduhe ku mafaranga. Akira nawe nguhereze kuyo mfite mu mutwe. Ese wamenye ko ari amafaranga gute utayazi? Ibi nabyo bigomba guhinduka. Bigomba guhinduka kose ese sinya seto. Kose tuzinduka tujya gushaka amafaranga y'intagwira, dushaka amafaranga indirimbo ikaba amafaranga. Twashatse n'Imanara ku wenda twakira no mu ruho w'isi ebe kibyose. Ijambo isensinya ubundi ngahita n'imanukira ariko twagira mu gihe cyizo ugasanga amasengesho y'abantu bose, Mana wo turashaka imvura yagwa mukerukana mujya kugama. Uri kujya kugama iki wasabye imvura Imana irayiguhereje? Erega ntacyo Imana idatanga. Sabe nk'uburebe kutabona umurabyo, imyuzure yatemba ati Imana busubije y'iyo mvura vraiment. Mumbwire vraiment, n'Imana nayo turayigondoza vraiment. Ibi nabyo bigomba guhinduka. Mise nsinya rwose. Ntutunke umbwire ati yaba yari yigendeye, wabona inkwi umurabyo uje ukiruka nyira mu nzu. Ibi nabyo ndabirambiwe, bigomba guhinduka deja. Mise nsinya. Yomba, reka nkubwire. Bise nibuka, reka mbanze sinye. Bise nibuka kera muri 79 ipantaro twambaraga rwose mu myaka yacu yo hambere, muri za 79, 80 hafa. Hari ipantaro zari zarateye aho ngaho zisa n'izifunguye hasi ukuntu iyo twaye kubitagamo twagiye kubworoshya. Avuga nyine twagiye Gisenyi ku mucanga ku mazi gushaka ahantu turuhukira rwose. Buri wese n'uwe iyo twagiraga ahantu bita ngo ni kuri Moka Coffee Shop, umanuka ujya hano ku muhanda wo kugi Ponda munsi yo kuri sitasiyo kwa Mujomba, abantu bahazi
ni mufashe kuhamenya namayobera hari abazi kuri pesikona munsi ya pesikona hari station nshyashya ukebutse gatoya reba igikota cy'umweru rwose use n'uhengura amaso gatoya yerekeza kwa Yezu mu ijuru urahabona icyapa cyanditseho Mocha Coffee Shop uyinjiremo reka mbanze nsinge make you feel better if I say the songs for you when you're down and better shawty I'll be there for you we'll be like Bonnie and Clyde and with everybody else you and me against the world girl you'll be my B I'll be your J yeah we'll be so dangerous in love girl shawty where you wanna go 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 London Paris Tokyo oh shawty we could go Don't need no luggage, nah, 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 nah Don't need no stress, girl, nah, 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 nah Just me and your songs are right, songs are right, girl I wanna know Oya, irekure, irekure Se weekend show Kuri Mocha Coffee Shop Mounese mouve Jinabjuri gomba kuhinduka Tukirekure I want nobody but you Kuri ya myaka yacu anga wasanga kaga kawa kumwimerere kuva muri za 79 hafi aho ngaho nasohokanagayo n'urubyaro rwanjye rwose rwose ajya kukoroshya ubuzima ni buto n'ubundi wayarya utayarya ubuzima ni buto kagenda abana banjye nk'abagureho za shukurashu za tuvio ubona abatekeshereza ifi ifi nimba ari ya firi ntumba se ndashashe turifiteguranye ubuhanga reka tugire rero muri za 84 hafi aho ngaho umuryango umaze kuzura umaze kugwira bakagutegurira icyo bita gatoko agatogo ko muri Mocha Coffee Shop haneza neza na station engine station shakiri muri munsi ya piscona kumuhandu gana kugiponda Do you want to know? Bebye birateganye bi oya mbivuge neza birateganye injiramo ni muri Mocha Coffee Shop waba uvuye ikigaruje kubworoshya ko gisenye kumazi injira muri Mocha Coffee Shop bakwakirane yombi bagukoreka TVR umva abana ba ahantu ho gusohokeranye kuri Mocha Coffee Shop basha jye nkunze serivisi za bakozi babo bana ba ikopo nshimye serivisi baduhereje mwana bana muri abanyesha ndabakunda muze dutahe ubutaha tuzagaruke mwana se weekend show avec musosi fresh soratome